Djihad atawe muri yombi n'ubushinjacaha RIB ubwo yakwirakwije amashusho. Ni nyuma y'uko ashinjwa gukwirakwiza amashusho ya Yampano y'urukozasoni, ubwo bagenda bamushinja ati yagendaga ayakwirakwiza, agenda ayagurisha, buri umwe wese bagenda bamukubita inote y'1000 videwo imwe, dore ko yari afite videwo nyinshi. Ni mu minsi ya mbere ubwo bari bataye muri yombi undi musore washinjwaga kuba yakwirakwiza amafoto ya Yampano, agenda ayacuruza bigiye bitandukanye. Ariko ubu Djihad, ubu tuvugana, ubushinjacaha RIB bwabashije kuba bwamuta muri yombi, bugenda buvuga ati ntabwo ibyo bintu tuzabyemera, kugenda mukwirakwiza amashusho y'urukozasoni ahantu hose hagiye hatandukanye, ati tuzakomeza tubagendeho, ati buri umwe wese tuzasangana iyo videwo tuzabasha kuba twamuta muri yombi atubwire icyo ayimaza. Ubwo rero bamufashe, RIB inagenda ibwira abaturarwanda ati ibyo bintu ntabwo byemewe gukwirakwiza amafoto y'urukozasoni, ati ntabwo byemewe, ati dore ko muba munahohoteye uwabikoze cyangwa se uwo nyir'igikorwa, ati nubwo yakoze amakosa, ati ariko namwe ntabwo mukwiye kuba mwakwirakwiza amafoto ye y'urukozasoni. RIB rero yabashije kuba yavuga ati uwabigizemo uruhare wese kugira ngo amafoto abashe kuba yagera hanze cyangwa se yakwirakwizwa, ati agomba kubiryozwa. Ubwo Djihad yabashije kuba yagenda asaba imbabazi, avuga ati mumbabarire, ati ntabwo bizongera, ati numvaga ari ukwishakira views bisanzwe, ati none ariko binkozeho, ati mumbabarire ntabwo bizongera. Ariko nk'uko ubushinjacyaha RIB bwabashije kuba bwamubwira ati ibyo bintu ntabwo ari byo, ati kugira ngo utazongera kubikora cyangwa se kubitekereza ugomba kubihanirwa n'abaturarwanda bose bakamenya ko bitemewe, dore ko Yampano izi videwo ze zikomeje kuba zafungisha benshi, dore ko ubwo hari kuwa gatatu ku itariki 26 z'uku kwezi kwa 11 babashije kuba bafata abasore bagera muri batanu bafite izo videwo, ubushinjacyaha RIB bukabasha kuba bwabajyana bukajya kubabaza ati se izi videwo bimeze bite, dore ko abenshi bari barazigize urucuruzo, baragendaga ati kwa DJ, ati nkubita k'akavidewo ka Yampano nirebere za ndani, ariko RIB yo igenda ivuga ati ibyo bintu ntabwo twabyemera, ati ibyo bintu nta nubwo twabishyigikira habe namba. Ubu tuvugana rero uyu Djihad arafunzwe by'agateganyo, amakosa cyangwa se nibimuhama araza kuba yabihanirwa, dore ko RIB yo yabishimangiye ivuga ati twebwe ntabwo tugomba gushyigikira abagenda bakwirakwiza amashusho mabi cyangwa se y'urukozasoni, dore ko bitemewe habe namba. Rero nshuti twakomeje kubana n'iki kiganiro, mwibutsa ko niba utarakora subscribe yikore kugira ngo ubashe kumenya buri kimwe cyose. Mwari kumwe na Benjamin, ndabashimiye, Imana ibarinde, ndabakunda cyane, ciao ciao.